Mbifuriza Noheli nziza n'umwaka mushya muhire. Uyu munsi benshi utagendekeye neza. Hari benshi muri zino minsi baburaye cyangwa se bakabwirirwa, nabo ndabihanganishije, bagire Noheli nziza. Ntabwo ari twese rwagendekeye neza, hari bamwe baburaye, abandi barabwirirwa. Nanjye natikuyemo, cyane cyane nk'abana bo mu cyaro. Umwana wo mu cyaro, hari abariye ibijumba n'ibishyimbo, cyangwa se n'abariye ibijumba nabo batabibonye, n'abariye inyama za mayoneze. Ntabwo ariko uyu munsi rwatugendekeye neza. Hari bamwe baburaye, abandi barabwirirwa. Muri rusange ntabwo twese rwatugendekeye neza, cyane cyane twebwe abakene twaburaye, bamwe barabwirirwa. Ariko umwana wo mu byiza by'imvange, inyama, umuceri, mayoneza, ndetse asozaho n'agafanta, mu gihe umwana wo mu cyaro yavunaguje ibijumba n'ibishyimbo, nk'aho ibyo bidahagije yongeza amazi. Baburaye bakarya ubusa, barangiza bakarenzaho amazi nayo batukiwe. Ariko umwana wo mu bakire yababaye, yariye ibyo biryo byiza ngo kubera batamutemberanye ku Kivu. Ariko mu gihe umwana wo mu bakene aka kanya arimo ari kwikinira, nta kibazo afite. Aka kanya nubwo yaburaye, afite ibyishimo bisumba iby'umwana wo mu bakire. Ndagushimira wowe wakoze subscribe. Kora subscribe, share, comment, kugira video z'ubwenge zigende zibageraho.